Urimo urarya imineke? Eh? Urimo urarya imineke rwose. Ariko se Keni, ko nakubujije kujya hanze? Iyi mineke mu by'ukuri ikuye he? Kubera nta kintu mubonamo mwebwe. Nsohotse hanze njya ku baturanyi banjye basaba imineke. Nari maze iminsi 2 narya, none kugira ngo nongere iyindi, nongere y'indi minsi 2 narya. Ese Keni, mu by'ukuri iyi mineke wamaye? Yesu we! Kandi warambajije kujya hanze. Ni ukuri rwose impa umuneke, ariko n'ubundi imineke nta nubwo njya nyikunda. Ugize ngo iki? N'ubundi wenda kuzira igisambo wambujije kujya hanze none uri kunsaba. Yesu! Uyu mwana we. Hasi kugira ngo imineke ngende nayikunde, imineke ntabwo njya nyikunda rwose. Kubera nta kintu mubonamo. Ba cya gisambo ukuntu cyari kiri kunsaba, none umva ukuntu kiri kwijijisha. Hako, mwana wabaye. Imineke ntabwo uzi ko yako. Njyewe uyobewe ko imineke yanananiye, njyewe nta nubwo ijya nyikunda rwose. Ugize ngo iki? Imineke ya nipo yose. Yesu! Poyo nyine. Gusa ntabwo ubireba. Shakeni. Noneho rero jya kureba umuntu ukomanze. Ihute ujye ureba umuntu ukomanze rwose. Ihute, ihute. Oh shit! Oh shit! None se wowe urashaka iki hano? Ushaka no? Ndabyanze. Hari gusuza abantu se? Nsakuza. Ni kwanyu bakwigishije n'umuco baguhaye. Ibyo se birakureba? Yesu we! Papa wanyu ari heza. Ntawe uhari. Reka nkubwire. Umuhungu yongeye ugafunga umusoro wa kabiri. Tuzabonana. Urumva? Kumwishyuza? Tuzabonana. Ngagenda se. Kubera nta kintu mubonamo mwebwe. Ubwo njye nawe turi kumwe. None se papa, umuneke wanjye wari uri hano igiye he? Nuko nguko ubwenge bwawe bwacuracuye. Ntuzi umaze iminsi usohoka hanze n'ubwenge bwaragiye burundu. Nta. Ntuzi imineke wasize singiye. Sinzi kubara 1 2 se ndabizi. Urabizi nyine, nose ntabwo wakanye ko utabizi. N'ubundi weho ndakuzura urusambu urawumiza. Ndakujya ko wa mwana wanjye ureka. Nawe umiza se urabona aho se wagiye hano urabona hari ahantu uri. Dore naho cyawe kizane vuba. Kizane. Kiyo ni umwana gakana kambera agashitani. Kandi ndashonje cyane. Nawe umaye nanawumira. So ndabahereye nk'umwaka rwose. Kandi ndanashonje. Aho umaye nanawumira. Yesu we! Ugize ngo iki? Ngera narataye umutwe mu muhanda wese ajya bibona mbaze n'icyo nabaye. Ariko tuzabona byama byakunda. Iyi myanya ntizacika ariko nzahangana nawe. Kugisha mu kanya. Rero icyo dukora hari ahantu byara hepfo mu kanogo. Ndaza. Ndaza kukubwira ariko nta kibazo. Salamu mwe mfite. Salama kimwa. Wakuruse. Meze neza. Ni gake. Koze urava ukagiye none. Ni gake gake bino minsi ifite ibibazo bajya ngo. Ndabona byakurenze. Hepfo ari akagabo bita bikinyeri. Karanzengereje amafaranga kera cyane ashize. Akubwo rukenyeri uvuze rukenyeri. Arangije kagabo gatuye hari iruhande rw'amashuri. Kagabo hano uriya mugabo namuhaye ibi bitanu byanjye. Bitanu. Yaranyambuye. Umva nkubwize ukuri. Ngeze iwe mu rugo. Masanza amafaranga utazi kari cyangwa sikara kagabo. Umva nkubwira akantu gatoya. Masanza kane iwe mu rugo. Kareshya gutese kara ninibuye ariko amagambo gafite. Oya byakana byo reka nkubwire. Wabuze amakuru ko kariyo ngo nkwereke. Aho kana kari mu rugo kariyo ngirabizi kasa. Tujyane umva tugenda tukishyuza. Aya masegonda ubu tuvugana. Turamusanga dufate mperira. Sawa turabonana kara. Subundi Keni, ko mbonye ngiye mbonye uva hariya ugaruka uva hariya. Uriya muntu waruje kunshaka ninde? Nabashe kukwishyuza ndababwiye ngo ntago uhari. Umva rero reka nkubwire ngo ubwize ukuri. Umuntu uzongera kuza uzashaka gakenyeri uzamubwire ko nahari kuko ushobora kuzambura undeba. None se papa kuki wambura? Mwaretse tumaze iminsi 5 turi mu nzu tudasohoka tutarya, ubu se hano mpinga mu nzu. Kubera nta kintu mubonamo mwebwe. Umva yewe none se kuba udahingamo ndakuzuriye icyambuzi. Ugize ngo iki? Umwambuze wa mwana nabyo uzayibaze mama wawe. Oh shit! Oh shit! Se mwebwe murashaka iki hano? Ntabwo nabikubwiye. Ndebera kose nika kana wambwiraga. Ariko nakubwiraga. Ariko se wakana ubundi ugira umuco. Rukunuka bakareba karutwa n'amagambo kavuga. Ibyo se birakureba. Niko sha reka nkubaze. Urumva wararezwe cyangwa ugira umuco? Turashaka so warahari cyangwa ntabwo winsakuriza amagambo ngo winsakuriza. Abantu b'abagabo nkatwe ngo abantu b'abagabo nkatwe ngo ntituguza kwa kana jewe wararezwe ubundi kantu kanga n'urwara kurutwa n'amagambo gusa. Reba yewe nakubaje ngo isarahari uvuga. Reba ariko ndebera nk'uruzingo kwe. Ndebera. Akuri nkaso. Wararubyaye se. Uri nkaso we. N'agasuzuguro kenshi kakarenze. Kameze nyine. Ariko uzamwambuza inkaso. Twayo gafite nk'imyaka uzamwambuza inkaso. Abakecuru bamwe abakecuru bashaje kera. Warambyaye se warugabo. Yesu we. Narabivuze. Gashira isoni. Akara gafite amasoni menshi cyane. Uzamwambuza inkaso ariko uyu munsi arayaduha. Araduha. Ati uyu munsi turabonana njyewe. Do. Umva arayaduha. Turabonana. Uyu munsi arayaduha. Yambuye benshi sha ariko ngiye ntubona. Nakubwiye ko nawe uhari arishyura. Umva nkubwire. Ubugambo bwawe bureke. Uyu munsi turabona yewe reka ze turaza. Ndeba hano. Gabanya amagambo. Ngiye kuguterura ngukubita hano hasi nguhanye na simu urahita ubibi. Hasi hano kuri simu. Ndagutora mudundi. Cyane rwose. Arahari cyane ntago ahari. Utinda nguterura ngukubita hano hasi. Hasi aha. Nawe hari kari hanze. Ubwo ari ubwiki. Gwiki? Nawe hari kari hanze. No. Oh shit. Dore wa kinka nguyu hano senze we. Mufate sha umva. Wagiye kera kubuza ngufashe amafaranga yanjye. Reka twumvikane. Ari reka twumvikane. Amafaranga yanjye. Ari. Nawe wambonye na. Naje dukomeka. Ibaze bitukane ko amafaranga yanjye ari. Mureka. Warusinga urajya he? Amafaranga yanjye. Waje. Nawe urahari mbese. Orayaduha uraduha amafaranga yacu mva mubwira wagiye kera kubusa wa mugabo. Reka twumvikane. Rukenye. Turabona Rukenye. Reka twumvikane. Rero ufite umugore se ko dushaka amafaranga. Reka nguwo umugore ugira ingwara. Wangujije umugore cyangwa gushaka amafaranga. Wanguje amafaranga ariko reka nguwo umugore. Umva. Niba ngombwa n'ishati irayivana. Ndaguze nkwerekesha. Katuza ngiye kuguha umugore katuza tuguha. Mariza we. Mariza nabarwo. Yesu we. Umugore n'uyu nguyu mujyane umwari y'iki ayanjye y'ubwo umva ayanjye y'ubwo turabyanjye ahasigaye ubyimenyere urantwaye koko ndagutwara ari ayanjye ari ayanjye twumvikane mfite n'umwana ariko umwana njye mfite n'umwana umwana reka nguhe umwana rwose umwana oya nyize umunigo bakujyane rwose umva cya gisambo navugaga reka nguhekene reka nguhekene ariko ubundi wambona aho waretse ngo kwake niko wambona umunigo rwose niko kajya mwenda yishyura iki kajya mwenda yishyura iki kajya mwenda nyine si umunigo se.